Gasekeze sha. Kagashyira hano. Gashyireho. Ku kuguru. Kazamure. Ukundi nkashyira inyuma cyangwa imbere ku kibuno, sekeza. Sekeza we gusa. Ni mu mwanya wagororeye mbavu rero. Ababyeyi burya bagira urukundo. Kurikira urebe, hari abantu barutwa n'imbwa. Urambonera wakora ku mwana w'imbwa, ariko umwana w'umuntu agafata akajugunya sha. Rebera ukuntu umwana w'umuntu arwana n'umwana w'imbwa. Urukundo ruraha. Rekura sha, oroshya, oroshya sha. Nabyaye urya amata. Uretse, uretse, uretse bose atankubita, ariko zana, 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 zana n'uwanjye, ninjye wamwibyariye. Zana, zana, zana. Turi mu mwanya wa gorore mbavu rero. Ubwo urumva ni muri Royal Studio, harya bahiye. Nuko umwana afata akandi, ni akabwani. Ubwo afata akabwani, umva: garura, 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 ajyana ye, garura, nabyaye unywa bebero, garura. Ibintu nk'ibi urabisanga mu Kinama, karitsiye ni Bururi, ibarabara ni irya gatandatu, kuri nomero ya mbere, kwa Nikiza David. Garura, nabyaye unywa bibero, mereza ibyanjye. Umwana yarize, yahugoye rega. Zana ndebere ukuntu rwose abana b'abantu barutwa n'abana b'imbwa sha. Zana, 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 mwana n'uwanjye, wigeze umfasha. Zana, zana. Ziramacinga pe, ziramacinga, ziranepa. Buretse, buretse, ugiye utishyuye. Ntabwo ndagenda, ndacyasuzuma, ndacyasuzuma. Turagana gutangira igenda cyiswe Meni Hayi Raja, nicyo tugiye kurora. Ariko iyi nkweto ni sawa, izakora siporo. Jumping wumve, jump, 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 jump. Mvange Bujumbura haciyeho indi ugiye. Aragiye bari hamanutse kurya mbere, ariko se mana yanjye, aragiye sewe, aranyibye. Basheri b'abakene murakapfa, basheri b'abakene muza mupyonda pokoko gusa, mutagura n'icyayi, murakapfa. तुम तो कहती थी you love me. Ntabwo se ntabwo unkunda? क्यों फुकरा। Ndakwanga wacyo nazi we ni fukura. Sasa urwo nurwohereze, fata narwo katsindwa ugende mwanganye n'ibyawe byose. Kumbe huzuyemo ibandari shawe, agafaranga chéri wibye banke. Aya yari ahazaza hacu. जानू। Janu. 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 तो मैं तुम्हें साथ Uretse gato, reka twumvikane. Love you. Ndagukunda. Kapfe, ndakubonye. Ubu se iyo tugura etaje ntibyari kuba birangiye? Sasa karashika muri iyi minsi zirwaye indwara, uretse undebere, zirwaye indwara y'ibicuri. Umuhanzi yirinda indirimbo ngo iriya arahwera, ibindi bisigaye bihwera ku manywa y'ihangu. Ariko ibigoryi bya mabuja, mana yanjye, n'ibikinnyi rero byaragiye birarwara, nuko byose byarakwamye. Ibi ni ikira, iyi ni virisi yadutse ER ndugu yangu, ahubwo kuyirwanya byo ni hatari. Tugaruke kwa Papa Sava rero, tumukore publicité. Papa Sava, ubu maze igihe ntarya. Ako gakene urebe Papa Sava kuri YouTube. Umva, oroshya wa mugabo, oroshya. Buretse, buretse, buretse. Ibyo byarakunaniye. Byarananiye. Kabisa. Ubwo rero reka nibi tubishyire mu mubare w'ibyakunaniye. Kabisa. Niko. Ha, nugakenera ajya kuri YouTube wandike Papa Sava. Ubwo urakomeza mukore umuti. Virusi ikomeze kwica abantu, indirimbo iraha amaye nkuko iyo mukunzi arahwera, yamubura agahwera, nuko ngo nimbabarira. Do n'abaganga b'ibigoryi, ndebera sha, abarwayi barimo barapfa, nabyo birimo birahwera. Sha, ndebere, ni ukuri kw'Imana. Ngayo nguko, nkibuka bisanga mu cyumba byigira gutya, uretse gufata igiti ngira kandi uku kwezi kizajya guhembesha. Sha, kirirwa cyifotoza abarwayi barimo bapfa. Dore muri jimu nta bigikora siporo, byose bisigaye byirirwa bihwera. Aro ariko isahani igeze shaho, riminati yagafashe itiriwe yiruka, riminati yagafashe itiriwe yiruka. Niyo mpamvu hari ibintu bitajya bintwara. Ngayo nguko. Aka ni akazanye kugira ngo usobanukirwe irimo birajya mbere. Tugira tuti happy New Year to everybody. Tugiye kuroba Meni Hayi Raja, agakoresho ka Nikiza David muri Royal Studio. Sasa kuri scène arivuna kuyarenga ati ntuza scène, mwana nagupfuye. Nyamara umuniga arapfuye wana, bigenze biti mumuhungize arapfuye. Jamarenze stage arababaye, ntugire ngo mwana wari ubikoze kabisa. Uzi ko uri umudanje, byarangiye akwamye da, baza guterura chérie hano nawe nkubura ngahwera, waranyanze kapfe, waranyanze nge ngo ndakubura ngahwera kapfe. Ayo nguko, reka dutangire ibyatuzanye. Reba mbonda gatange rero, aka ni muri Royal Studios, ngo karitsiye ni Bururi, niba ari barabara ngo rya gatandatu. Mana yanjye, kuri nomero ya mbere ugahurana n'ikiza David, ugakonkona, babyita gukomanga. Wamara gukomanga n'ikiza David akabaraje, ucaka iki mushinga? Nayo ndifuza filime za Matsitape. Okay, zirahari. DDRD Ramanaidu twatangiye igenda dutangiye uyu munsi rero, ndugu yangu, fata umuswara wegeze hafi, nurangiza uzane n'ibasi y'amazi ushyire hafi, kuko uyu munsi turajya muri mood zose, ari ukurwana, ari ugukora ibirenze, byose turabikora. Ariko uko biri ngewe ndababaye, ariko ndayitangiye tu, filime ndayitangiye. Ubwo ko tuyitangiye nuko dutangiranye na tubiri twirukaga n'utwana, turagenda muri ubwo buryo. Cyandiri, reba hari igipembe wa pembe wa pembe wa, nkuko mubizi sindapfa ngo mbimenye, ariko Bibiliya ivuga ko nidupfa tuzajya muri paradizo nituba twarayikoreye. Ariko nanone shitani nawe akavuga ati nupfa warankoreye tuzabana hehe? Gehinomu. Ubwo ni uvuga muri bibiri, mu buzima bwa muntu harimo choix ebyiri, hari ukujya gehinomu no kuzamuka mu ijuru ukajya muri paradizo na Yesu. Inshuti zanjye, filime ndayitangiye. Bibiliya nanone ikongera ikagira iti ntawe ukeza abami babiri. Bivuga ngo naguhakwa ku bami babiri, hitamo umwe uhakwe uhatswe. Niba ari shitani mukorera ubikunze, niba ari Imana ikorera uyikunze. Ibintu ni bibiri. Njyewe se nahisemo Nyagasani, ntubyumva se Uwiteka? Uyu uko yakarebye akanuma kagenda arakurikira cyandiri ava, ariko akaretse kakigendera akurikira ikinyugunyugu. Inshuti zanjye, ku bantu bazi ubuzima bw'ikinyugunyugu, kiva mu kinyabwoya, bivuga ngo uwari mubi ejo yahinduka akaba mwiza. Uko duhamagara Condiri, hari ababyutse gukora convoy yo kwimura imfungwa. Imfungwa irimo irimurwa yakorewe convoy irenze iya perezida. ये आज के Baramuzanye. अरे चंद्रभानु Uwo ngo ni Candararya muvandimwe. किर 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 करके जल रही है। Reka, reka, ikintu nk'icyo kukizana kugicumbikira muri gereza yanjye ni ukunzanira shitani. आना होगा Kandi ari n'ahantu kigomba gupfira. को high court Baramuzanye ngo tumunigire aha. आधे घंटे Mu bindi bafite ukuntu bagukatira icyo gupfa, ला रहे हैं। bakarara bakujwikije nta mikino, bafata akagozi bakazamura, barangiza kucu rimwe. घर पर शांति से सोऊंगा सोचा था मैंने। Nibyo ntabwo byaba byoroshye sha. का नाम सुनते ही इनका Aha, icyo nzi cyarahaje, ariko tu ni shitani tugiye kwakira. Nakubwiye nidukorera babiri, shitani cyangwa Imana. Bundi urwebe nk'urwo ngurwo bahisemo kutekuruzana hano koko, Mana we. मुझको Yewe we, umva ibaze nawe, turakora iki? Kumbe cyebe kirimo kirazanwa paka kuri gereza, prisoners ishinzwe gutaransiferinga imbohe izajya umuntu ajya. Sir, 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 अरे। Ye fande fafande. वो आ रहे हैं। Araje. अम्मा, तुम तुरंत जाकर Araje, mwese mwitegura, araje. Ibaze ariko icyebe cyabahabije. 3 साल से जेल में पड़े हुए Umva we, ibyo bitwaye gake gake. नहीं होती है। Urumva? एक तुम हो कि उस हत्यारे को इतनी इज्जत दे रहे हो। Tuza, tugomba kubimenya neza ibiri kujya mbere sha. आएंगे ना। Urabyumva? Kumbe gereza zirimo zirafungurwa mutabireba, hari uri hano ni muri gereza abantu. पत्नी इतनी खुश नहीं होती है और एक Uri uje ugira ngo aradutera ibyishimo cyangwa azanye imyaka ushaka. के लिए नहीं sir. Ntabwo wabyumva nyakubahwa, akari kagiyeho mukihanganire, kari kavuye muri tekinoloji. Umugabo yarinjijwe muri gereza, araza asesera, bamuzanye bamupfutse isura. Ni ikihebe, yakoze iki? Filime njye nayitangiye basi, byagenze gute? Ndaje usobanukirwe. Ihi arajya hese ko naje? Po. Bamuhaye agende. Hari uwinjiye araza, ngoma zivuga, pingu bamuvanamo, ko bamukuramo ipingu. Nguwo Kabutindi, Kabutindi yaje arapfukurura ku herena, yambaye izahabu, ngahindukire. Yewe, ni kureba kirisito, ibi ni iki? Dore. Umugabo ukwasa इसे ni we se लोगों को मार cyangwa batuzaniye fake? पास Mwana ukuntu areba wana. आंखों में आंखें डालकर Umuntu umwicanyi hatari. मर जाएगा। Ararenze. आंखें लोग। Ararenze, dore uko areba. Basi filime nayitangiye rero, kiswe ngo iki? Ndagasoma mu kiwabo. Ubwo njye mfite aho ndungurukira nkamenya ibyo ari byo. Kiswe meni hayi raja. Yari sitidiyo kuri gereza. Sasa abanyamakuru barazindutse, nawe mvuze kuko nawe ujya uporomontinga. Hari abari barinde ngo ndavuga ngo ramanuza, nawe mvuze. नमस्ते sir. Turabashuje banyakubahwa. Human right commission से Ah, Jogendra की आखिरी इच्छा पूरी Twari tuje hano rero guhura namwe ba commissioner, twahawe uburenganzira kuva mu rukiko rukuru kugira ngo dukore inkuru y'uyu muntu mbere y'uko apfa. TV में दिखा। Ngo mbere y'uko umuntu tumuniganga abanza asobanurira ibi bintu. From Doordarshan. Kabisa tukeneye iyo nkuru ukayitubwiraho neza mbere yo gupfa. रोशनी ज्यादा हो कैमरे। Turifuza yuko kamera zacu zisentingwa live, ubundi tukohereza abaturage bakumva Subhash Chandra Bose umuntu ukuntu agiye kwicwa rwose yarahoze ariho kandi ibintu byose biri ku murongo. Contest of court case में अंदर। Ibyo bintu biroroshye, twe twavuye mu rukiko kwaka uburenganzira kugira ngo tumaze neza ko iyo nkuru. रात को ये सब क्या लगा रहा? Ah, ibintu ntabwo twe twabyemera ko mubikurikirana. Adira- Wabyumvishe? आओ देख। Aba nibo batuma abaturage batamenya ibintu. Reka dutangaze ko mwatwimye inkuru. साथ में जाओ ना। Oya, umva, mubereke, mubereke sha, mubereke. Basi bahise batangira mubereke. Sasa imodoka zaragiye ziraturura studio zose tuzimurira kuri gereza. Kumbe hano hari abaje kureba bimeze bite. Ayibonye imwe nshaka kuzazana, urumva kingi. Ndashaka kuzayizana imwe ikora live, nkazajya nicara mu kabagari nkakubita igihinde mukireba live sha. Basi umugabo bamushyira ku ntebe, agomba gusobanura neza inkuru bakeneye. Telescreen hanze zaje za modoka za screen live kuri gereza. Babu Jogendra. Umva rero Babu Jogendere, niba ari Babu Jogendere. क्या ठोका मार। Ahangaha ugiye kuvuga noneho wisanzuye kuko ni amajambo yawe ya nyuma. कोई कुछ नहीं। Umugabo fa usize rwose inkuru imusozi, urumva? Gusa usibe gusiga inkuru mbi. शुरू से लेके Ariko upfe neza rwose kuko hano ngenje nkurikije ibintu nabonye muri agenda yawe. नहीं मंगवा लेना। Nkeneye kumenya neza n'ibintu wanditse koko ari ukuri. फांसी पर चढ़। Umva we, hano rero ntabwo turi kwandika inkuru. Umva we, ceceka nawe twiyumvire. क्या कर रहे हैं sir आप? Iki nyakubahwa? दुनिया देख रही है। Hano tuje gukora akazi, ubwo abakunzi ba televisioni live seti. मेरा नाम जोगेंद्र। Izina ryanjye nitwa Jugendara. Byatangiye ngenda kuri moto timbutiru. Atangiye inkuru. हमारे आसपास के 7-8 गांव के लोगों का पालन करता मैं Aragira ati nari umuturage wibereho nk'abandi bose, भी मैं ही हूँ। niturije nifuza ibimvunda cyangwa se ibimvundira. पापा देखना रुक जाएगी। Nuko twamanutse twerekera mu rugo. किसी दिन आप मेरी जान ले बाबा खाम खा डर रहे थे, रुके। दामाद जी Gake gake अब sha. मैं खर्च करके ब्रेक लगवा लो उसी ना। पैसे को ब्याज पे देंगे। Umva, ibintu bimeze neza. नमस्कार। Aha turabashuje banyakubahwa. हाँ बोलिए। Umva we. मुझे 1 लाख रुपए चाहिए। Ewa, agafaranga reka karimo karaza, bafite akaduka hano bacuruza. क्यों चाहिए? वो आप क्यों पूछ रहे हैं? Amafaranga ari kuza rwose neza, kandi nayo gahunda yawe turabona irimo igenda. का ब्याज भी दे तो दूंगा। भी मैं नहीं देने वाला। एक कहावत सुनी है आपने? Ntabwo ndi gushaka ko ibintu biba birebire. लेकिन अय्याशी करने के लिए Ndashaka kwiyamamaza Ji. nkaba minisitiri bisanzwe. सुन ली ना, अब जाओ यहाँ से। Umva, ntacyo abashene kuvuga, hajyeho undi nawe avuge. नमस्कार बेटा। Ah, turabashuje ba dogiteri bacu. Ah, mu gake gake. कोई बात नहीं, इन्हें कुछ पैसे चाहिए। Umva, aba ngo ni amafaranga bafite. खेती करने के। Nta mafaranga rwose dufite, nta n'ubwisungane mu kwivuza, turi mu cyiciro cya mbere kandi leta yarabaguriye. चाहिए हो। Twe ntabwo batugezeho. देखिए इस साल बारिश ज्यादा नहीं हुई, इस है। तालाब का पानी भी बहुत कम है। Ikiriho ariko ntabwo muri bubure kuvurwa. फली की फसल ठीक रहेगी। हाँ Ariko- फली उगाई है। Abo ntacyo bava kwa Manike. कम हुई है। Oya, ntacyo rwose, ibyanyu birakorwa, reka nze mbereke. 1.5% होगा। गिरवी क्या रखेंगे? Buriya हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। Dukeneye kuvurwa. में जो पायल है उसको गिरवी रख दो। 2000 का भी नहीं है। Umva, amahazari rwose nka 200 niyo turi gucibwa. बिना कुछ गिरवी रखे मैं किसी को ब्याज नहीं दे। Ayo ngayo umuntu yakayabasoneye, ariko tubura ku gihe muzayabona. Niba hari ikintu cyagowe n'isi n'abana b'abantu duhora dukanuye, hari ibireba ijisho rikarya igifu kigasya ubusa cyangwa se rigakanura ubwonko bukiyongoza amaso. Hari uwagize ati ikiruta ni uko umuntu atakabaye yararebye isi. कहाँ से लेते हो? Ati kuko ibiri ku isi birarenze, hari ibyiza, hari ibibi, byose kandi bijya mu bwonko. ए, दो बीज के पैकेट लेकर आओ। Uyu yatangiye gukomanda yitumira abasore be. Kumbe hano hari unywa icyayi rwose tumaze gukoroga, ndamukorogeye. में खाद का पैकेट भी लेकर आना। Murebere umuti sha umuvura inzoka neza, agende azitsirike burundu. Chéri wanjye mwiza, ngomba kunywa nido nasogongeye. Hari abantu wagira ngo Imana yabahaye umwanya irababwira iti ngaho nimwihaze, ikareka kubishyira, kuko hari abantu Imana yagiye irema yananiwe pa ikabishyizeho igitama gihongotse pa urutwe ugasanga rurareba inyuma. Oya nawe mvuze. इसे अंदर रख दो। Kumbe disi uyu ko yaje yakomeje kurunguruka umutware w'ukuntu yumva icyayi chéri karimo kose harimo akantu aya ubwo naza ukambona. Umugabo ngo yarariho anezerewe. Wibuke iyi nkuru turi kubwirwa turi muri gereza. Ese byagenze gute? Ni Meni Hailaja agakoresho ka OR Studio. Umugabo yakomeje akora akazi ke bose, ariko rero nukomeza gutya tuzahomba. 1.5 टके में ही दे। Stock ngenda genda mpakurura imiti nta kinjira, ariko uratanga imiti humura sha. कैसे वापस Imana yahaye imigisha arayihorana. आपने अभी देखा ना हमने उन्हें बीज Nta wasi twese tubona biza sha. लगते हैं खेती जरूर Ariko icyo nzi cy'uburyo ufasha लेने वाला uba ukoze ikintu kitoroshye. Arangije तरीका होता। yongera ibyaha ndebere ageze neza, arangije arabisira ibanga. ये लीजिए। Yewe mfatira hano, mfatira aha rwose. Numvisha barimo babishyuza, mugende mugurishe muze mwishyure, sibyo? Simbagana bari kubabaza, simbahe zahabu muzicuruze muze mubishyure, nta ribi. आप जैसे अच्छे लोगों Rwose nanjye sinifuje ko bakomeza kubishyuza. Umugabo yabahaye imiti y'ubuntu, ariko ngo ideni barakomeza babishyuza. Uyu nawe aratsotse ibikomo bye yaguriwe n'umugabo abihaye abakene bagenda bagurisha. हिसाब और खेती Yewe boss कर रहे हैं वहाँ राधा जी boss uzi birimo birabera hariya hirya. साल वापस दे दी। Bigenze bite? Harimo araruka ngo iki दे दी भाई। Wumva harimo araruka, ararukishwa n'iki umugore wanjye? हम पैसे कमा कर खर्च Ararukishwa n'iki ko ndi muganga yarwaye inzoka? लेने में खुशी मिलती है Ariko देने में ntagire ikibazo, वहाँ मेरा है ही कौन। hari igihe wasanga ibintu birimo bicamo shaka njye kureba. Arimo araruka, ari kuruka था ना। Mwana umenya byaciyemo. Uyu yaje kureba madamu chéri chéri munda bimeze neza. Umudamu yarishimye disi yatwise. Mu gihe hari abatwita rwose bakajya muri ruhurura, uyu aratwise araserebura, ariho ibyishimo byarakomeje hagati ya babiri. Ndakwibutsa iyi nkuru turi kubwirwa. Ese birakuherera hereka turore. Ni Meni Hailaja ni agakoresho ka OR Studios ifatanyije Revolution Studio M Production. तुम हो मेरा सब कुछ, तुम हो साथिया, हो आंखों में भी तुम ही तुम हो, मुझ में भी अब तुम ही तुम हो, तुम ही जीवन मेरा ओ पिया। तू ही तू ख्वाबों में है संग मेरे, मर कर भी साथ रहूं मैं तेरे। तुम ही तुम हो, हाँ मुझ में तुम ही तुम हो। Disi umugore aramwitaba agakora urutanyicira umwana ndakijugunya. Umugabo yaremeye ava ku itaba, umwana arakundwa. Ndashonje, oya birye byose umva basigaye boza ibyombo mutamuvunisha ndatwite. Abasheri nimutwita mujye mutubwira twoza ibyombo, urumva hari ukuri naho karara iryinyo rivuye igeze kabutindi uratwite ngo rijye mu gikoni. Gusa umugabo yakoze ibishoboka arebe ko yatuma umugore we rwose amererwa neza mu gihe cyo gukurirwa. Ibyishimo byari biri aho, madamu ndimaze kuba nkuru kugenda byanze se oya genda gutya genda gutya. Arimo aramukoresha tize z'ukuntu azabyara neza, kumba arimo arinywera amazi ahora ashonje. Kari mu nda karamubaza nawe akabaza ibiri aho. Madamu aratwite iki kimoto ndakirambiwe chéri ndagura imodoka. Ibi byose turabikora kugira ngo azabyare neza atarigeze aruha, tuzamwita Kibondo. Igihe undi aba arimo apanga nzamwita Sibomana, mwite baribeshye. Wumva ibizina bayita abana be, mwite sinzi biramuka, mwite simunga, cyangwa mwite ruzotsa urundi. Ariko aba baramupangira neza disi. Umudamu baje kumukorera umunsi mukuru, uwo bawita umunsi wo kwezwa. Baza kwipimisha kwa muganga, akada kameze neza, harimo ihungu chérie, harimo ihungu, ni agahungu, harimo ihungu rwose, ihungu rya ihungu rya yewe. Urukundo rwari ruri aho. Twakomeje dusenga hano, turiyeza iwacu, ibyaha bikurwaho n'amazi. Igihe muri iyi minsi ibyacu bihanagurwa na Kirisitu, aba ibyabo bikurwaho n'amazi. Yacanye urumuri hano azamura hejuru, ni ugushengerereza iwabo, niyo migenzo ashyiraho. Yewe Mana, मन्नत के मुताबिक ndifuza yuko uzandengera कि पहली एकादशी को njye n'umwana wanjye turakwiragije, बच्चे और हमारी uzatube hafi njye n'umuhungu wanjye. Tukiri gusenga urushyi rwarariwe ibiti, hari abaje bibabaza nabo baje gusenga. We muyitonde, hari uwatujyaniye umugisha. Utamba nkande tutarahagera, nta soni wowe, utamba nkande tutaragera ahangaha. Bamanura ibyo yari azamuye, genda iriya. Barasunika umugore utwite amanuka ryo, kandi n'umuturo rye ririmo ramanuka yerekeza inda ku mabuye. Kondaho ayiwe we, umugore utwite aguye utyo, batwise murabizi niyo mutsikiye kwa muganga. माँ और बच्चा दोनों में से किसी एक को ही बचा सकते हैं। Murihangana kuko nyina w'umwana niwe ubashije kurokoka, ariko mve ngo umwana ntariho, kandi nanone ikindi nyababyeyi yangiritse burundu ku buryo ubu ari ugukuramo tukajugunya. Umugore ntazongera kubyara. Papa wabyukaga yoza ibyombo ngo umwana avuka neza, yumva uruhinja rurarize, ndukikiye ntabwo ari uwacu we, ayiwe we. Ikibazo umugabo yarababaye bose, uretse gato jya uva umuntu abira ibyuya mu gitondo bose, mwimuretse yarababaye umugabo nyura kucana itabi harya riricasha niza gato, enda agenda ugura ipaki. Ayiwe we, umugabo yarababaye, umwana arapfuye, umugore ntazongera no kubyara. Bivuga ngo ubwo kubyara ni ugushaka aho dutera ikiraka. Ikibazo umugabo yararize, uva mugabarira nk'umwana muto, va mugabarira nk'umwana muto. Namara bukare byo ngo yararimo byo kwiyamamariza ubu minisitiri. Dore wabiteye araho. जब से turabakira sarpanch हूँ rwose, आज तक मेरे bantu mukomeje kumva inyuma rwose. Nka minisitiri wanyu ndabashimire cyane, yatumye ba midugudu zana tubarurire. Uwagiye kwarura yego sha, azana umuceri tuwekenye, azana ikimamiyo. Ikimamiyo cyari umuntu hano bica inda, ica inda sha, ica inda. Icyo kigeze cyatari ngo ni icya mbere, bice bose ba midugudu babamaze. Haruje guteza ingaru y'umugore ni kwa minisitiri, uzikuza ugasanga barimo barakorera umuntu mwigunira uje kwiyama. Dore ukuntu bajyana umuntu baya ni ihene. Namaste. Turabashuje banyakubahwa. Bimeze bite sha? क्यों जी? Bimeze bite? खर्च के लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए। Ariko uracyakusanya agafaranga se? 10 lakh. Mva. लेकिन ब्याज 10,000 gusa burya. नहीं चाहिए। Oya byose rwose nta kibazo. हमारे गांव के सरपंच हैं। Gahunda rwose ndayikomeje. हर जरूरत को आप ही पूरा। Ariko nayikomeza mfite ikibazo. इसलिए आप ही हमारे गुरु देवता हैं। Mfite ikibazo rwose. MLA niba guru yanjye itajya inyumva, ariko mve ngo ndi mu myako imyako ihesha. जी मुझे urumva nahuye n'ikibazo kihe? वो मेरी बीवी राधा, umudamu wanjye yakuyemo inda. Oh, तेरी बीवी घर, umudamu wawe yakuyemo inda ही अच्छी लगती है। Ni ikibazo wana में दीपक जलाकर गलत किया उसने। Niko inda ivuyemo gute? Inda ivuyemo gute? ही साथी है। Waratuma ubugoro bubihasha। बीवी का सिर्फ बच्चा ही गिरा। Rero कोई और होती तो मेरी birababaza iyo umugore rwose abuze umwana we। मेरी बीवी ने भी यही Nurumva umugore wanjye inda yavuyemo। कहा कि Nta kandi noneho ngo ntazongera no kubyara. इसलिए मुझे Gusa ikiriho numvishe ngo yahutajwe n'umugore wawe. मेरा बच्चा मर गया। Ariko nyine umwana wanjye yapfuye. Sarpanch होते तो Ariko none sibyo ndimo nishyuza. Umugore arahaguruka. मुझे भी ऐसा Ntabwo aribyo ndimo nishyuza. कहा कि मुंह Sibyo ndimo nishyuza rwose, bitanyicira gahunda. पागल Ni kuri ya gahunda yanjye nari ndimo yo kwamamaza no kwiyamamaza. आया उससे Nta kundi, ntabwo nje guhangana namwe, जिद कर nje kubihakira ubufasha. से कोई मुकाबला नहीं। Mukomeze rwose mudusunike. वो चुप नहीं बैठी। Nta kindi rwose kinzanye, nahingije ngo bihishe uburoji. बेकार Arimo arabisha ubugoro. आपको 10 लाख दे Rwose ब्याज एक पैसा nababwiraga munyemerere nkomeze niyamamaze, ibindi byo byabaye byarangiye. मिलेंगे। एक मेरी राधा का vote Rwose nta kindi rwose, mutange munyemerere manike amafoto ntangire niyamamaze, nanjye ejo nzaba ndi minisitiri nkamwe. खुश हो जाएगी, Rwose numvaga nta kindi nabasabaga. मिल जाएगा, इतना ही काफी। Nta kundi rwose, dukomeze twiyamamaze. लेकिन मेरे Komeze. Nomination paper पर आप Rwose nkeneye yuko namwe rwose mwanjye inyuma. Nomination paper लेकर आई। Abashinzwe ibipapuro, ngwino sha, ngwino. Arajya kuza akibuka ibintu basohoye shahu. बात साइन कर दीजिए। Rwose mumfashe. खाना लगाओ। Bagufashe basi. Umusore baramusinyiye, bamwemerere rwose ajye kwiyamamaza. Rwose mwakoze cyane. ये लो तुम्हारे लिए साड़ी। Rwose uwo musore mumujye nyuma. फिर से 4 वोटों के लिए। Naribirye rwose, dore amafaranga ngaya, mumuhe. Batangiye guha amafaranga abaturage, bayazanira umusore bamwemerera yamamaze. माँ बेटी के अलग से। Gusa agafaranga uko gasohoka niko gasubirayo. ये लो, ये पैसे जोगिंदर Aya mafaranga batanze ngo murayatura hirya kuwiyamamaza. भैया भैया Muvandi, muvandi, भैया muvandi. माँ ने ये Do ngaya amarambwe ni nyazane dusinyira no ko yatanze. दामाद जी को नमस्ते। Ah, turabashuje. Sign कर दो। Murakoze cyane. Uri kureba disi urahara twite imigisha, imigisha, imigisha. सुरक्षा Uzayagura ibigoma arekomereza nta n'utwo yajyanye. Gusa agusange nta kibazo ufite, aradupakira da. मुखिया जी इस बार भी आप Yewe Rukeji, ibintu bimeze neza rwose. आपकी जीत होते ही Rwose turimo turamamaza agaseka. जीत लिया। Rwose ndabayobora sha, ndabayobora. Sarpanch के उम्मीदवार Bashyiraho ikinyamakuru. विपक्षी जोगेंद्र जी से Ni umugabo urimo uriyamamaza wumva arimo ararya imitsi y'abaturage. Bahonda ingoma ngo ndi kurya iki? Bahonda ingoma, barya imitsi y'abaturage. Muceceka, murakatsindwa, muraserebura, ndimo ndya imitsi yanyu, muraserebura. जीत नहीं हुई, Ibyo ni ibiki? जीत हुई है इसकी। Niko uyu nguyu niwe urimo urabitera wagiye kwishyuza. वाले श्री राम Uwishyuza ahubwo niwe ukwiriye kubaho rwose, we ni umuntu mwiza. Hari abasanga batwita akayabasigira, arakabaho. Umva bose uramba bakatsindwa, uri muransebya. Ni njye wakayoboye, ariko none ngo niwe ugiye kuyobora, ibi ni ibiki? Muve mu nzira. Arivumbura. Wibuka umusore arimo aragera rwose, yasanga bafite ikibazo udufaranga tubasigira, ariko asanga uri muzima aradupakira. Ko yivumbuye, नहीं है। Mumwihorere. Bill में हाथ। Hari abazi ko umutima wanjye utera bujiji, मेरी राधा ariko burya umutima wanjye uratera utera ufite aho ugana. Basi bagaruka hakuno की पत्नी hamwe inda yaviriyemo, दीपक नहीं bagaruka kongera gusenga. ने दीपक जलाओ। Ndebere nawe wibuke ningura umusore arimo aravugira muri gereza uko byagenze. Bagarutse gutamba nanone muri iryo joro, ahantu hose barahacana. Baje gushyiraho igitambo cyabo. Muginga baza no kunsengera Imana shawu, kubita ugutwi baraguca. Hamwe yambaye zahabu, hamwe yambaye zahabu nibo bahaciye. Mumwice sha, ariko se utanyicira umugabo mwuka byaramwe wakarakarakara. Ubundi muza kunsengera ku Mana nkande sha. Hano iwacu tugira umuntu yiyubakira Imana ye, ubwo wayisenga mukabonana. Nta soni mwebwe, nimwe muteze imyaka. Zana sheri, zana sha, zana muhige. Uretse ndebera wowe kabyara we, umuntu yayirubakiye Imana ye, nta mundi muntu wemeye kuyisenga. Sheri jaja, uretse बच्चे की आस hana we, ibi bintu koko turabikira gute? वाला Baracyadukurikirana. आपको ना बचा सकी। Ibi ni ibiki koko? Umwana wanjye baramwishe, कसम खा करके nawe barashaka kukwica. मौत आएगी तो Ubuse koko पहले मैं मरूंगी। tubizaherera hehe? Wibuke ni abakene gusa barashaka kugira aho bagera. Raja yavuze ati umutima wanjye ntabwo baza gutera werekera. Party का आदमी था। Ariko ibi bintu rero की वजह से ही तो मैं आज MLA बना हूँ। ntabwo ari ibintu rwose byoroshye. Jogendra भोगेंद्र कौन है? Dufite kureba rwose uburyo ibintu bikemuka. क्योंकि देखना Buriya abagabo iyo batangiye guhangana wivangamo ugenda usubira inyuma. Vote मिले हैं। Hari igihe waza uresa agatuza bakagatobora, urumva? खोने वाले को साथ में बैठाएंगे तो Genda gake rero, लग जाएगा। ntawamenya bari mu biki. ठीक तो हो ना देवर जी? Nta kibazo ba nyakubahwa. हमेशा खुश रहते हैं भाभी। Ndabashimiye ba babi. अभी हम खुश रहेंगे rwose याद रखना। Biranejeje. Aya soni imbarize ku mana yanjye. Bigenze bite shaka kongeranya imbunda kujyandira nakatsindwe. ये मीटिंग खत्म हो। Umva genda gake, ntabwo uje hano ngo duhangane mu masasi, natwe turazifite twazirambitse. Tuza rero gahunda tuje, ariko munyize umwanzi. Jogendra, Jogendara baramuhamagara ngo ni Raji Jogendara. Aja ngwino. Namaste. Ndabashuhuje. बैठ जाना। Icara hano tubunge. Uricara sha katsindwa, wicara nkanya ukatsindwa, wicara mu bagabo imbwa nzima hasi hasi se yana nicaye banyakubahwa. Ariko si ufite ikihe kibazo? Nibwo ijye kunsengera Imana nta soni ifite. Umva sha uranshutse ngo uri muri uranyamamaza, kumbe niwe uri murishyira mu mwanya wa minisitiri. Ndatanga amafaranga yanjye ngo bakusanye banzanira, wowe ukakusanya wishyiraho sha. Tuza niba yaraguhagarariye amatora se wapi mani, ntabwo muzi biri kuba. Yakoze revolution arimo arakura umwanya wanjye awujyana iwe, urumva? Ejo niwe batora ntabwo ari njye. Kibwagoze ahushije nkubita ugutwi, reka iyo nkubita mu jisho nibwo ari kumenya uwo ndiwe sha. Mva ko wahushije nyine, arega akagonga agenda. Kandi hano bashyize imbunda, umusara mumena ibitugu, ibitugu umusara bimennye no hasi ngo dumburi. Kandi aho hicaye iki polisi. Mumbabarire, umwana wanjye yakuyemo inda kubera uriya mugabo. Ndabyibutse nshiduka ukuboko kwikoresheje mumena umugongo. Afuye सामने नहीं बाजू में देख। Iko umugabo nk'uyu uguye aha turatangaza iki? CI we इस सरपंच ने niwo muhaye नहीं किया, ibitugu urabimenye kabisa। उसका सबूत भी mweretse ko nawe rwose nta mikino ufite। जरा कान दिखाना। Umva we afande uravuga iki? Njyewe ugutwi yarakumennye bana, nicyo kizibiti. Oya wangu, umuntu uri kugona mwamusohoye koko। अपने बचाव के urimo uragona mu mennye y'amazi। हाँ भाई Yewe muvandi, हमारे लोगों ने भी देखा था। Umva nta kintu twabonye, nta kintu twabonye. Yewe fande avayo, fande avayo, isasu ntiryahingutse. मुश्किल है sir. Yewe wamwishe court में case नहीं हो। None se isasu wakubise ubu turavuga yuko umuntu yarashwe aturutswe inyuma, harimo hanganye। बचाव prove करना है। Hano nta gihamya rwose cyaboneka, byagaragara ko wamwishe ubishaka, ashyiramo n'imbere. Aha si ibyo se mwashakaga? To prove Shamani urarenze kabisa, ndavuga ugahita ukora. बेवकूफ है Wowe man uri buri kufu uri ikibwa cya hatari kabisa. Oya nyine si ibiti se mwashakaga? Jogendra Mwana urarenze तू 100 साल जी। Ahubwo rwose sha umva utangire usenge, bamwemerera kwiyamamaza. Thank you. Murakoze cyane. MLA ने खुद से Si wowe wamamazaga umugabo? एक copy तुम्हारे पास Ubu kuweho rwose iyi dosiye yari iyo kukwicisha, ngaho genda harayimwaka. शादी तय हो गई है। Bankubwire 30 lakh रुपए मांगे, wajya mu mwanya w'umugabo, hano hakeneye amadisi raka। जाओ लेकर आओ। Utishyura 10 ntabwo uva. ऐसे मांगना गलत है ना? Umva दहेज मांगना गलत बात है। Agafaranga gakora byose sha, twese turabizi। वाला हूँ तो क्या हुआ, शादी तो करनी पड़ी। Ako rero katabonetse aha ngaha rwose nta kintu twakumarira, kandi ubyumve neza। क्या देख रहा है? Yuko bimeze। Sarpanch को जैसे मारा वैसे मुझे भी मारना। Agafaranga niko ka mbere we. Kora amaha ashyira imbunda hano। Try कर। Ngaho si imbunda arayifata, kandi uri n'igisazi di. Zamura ukuboko ashyiraho, umusore arimena, umusore yarimennye. Dore ko isasu rigenda. Ibi ni iki? Aragapfa. Wiki aragapfa. Umuntu yemera akirasa. Gusa umusore atangiye kubona icyo arimo arajyamo. Uminisitiri arabwimbikwa tu. दुश्मनी मोल लेकर हमें क्या मिलेगा? Sir nyakubahwa, ए sir के लिए कुर्सी लेकर आओ। Mwana, mumuhereze sha, mumuhereze. Bamuhereze. लगता है तुझे कुर्सी से बड़ा लगाव हो गया है। Ndacyari aha ngaha kugira tuvugane। पता है तू मैंने uri kugana he? तो तूने अपना हाथ सामने कर दिया। Ibintu bimeze bite? तू बच गया ना। Musore, sinzi uko urimo ubitwaza करोगे ariko uko ubikora ntabwo nshaka kumenya ngo urabisoza ute। Acting कर रहा है। मेरे थाने में छोटे मोटे चोर भी। Icyo urimo urajyaho wirinde kugenda ubeshya abantu। याद रख, kuko wabeshya abantu सुंदर दिखता है। Njye nta kirenze uri bumbeshye। कुत्ता भी शेर समझता। Narabona icumi ryanjye umuhanda ntawe winjiramo। ये कुर्सी का खेल समझ लेना। Wakabaye wamaye yanjye mbere ubundi ugatangira kugira uhatari gusa icyo nabonye cyo uri umwicanyi nomero ya mbere kabisa। Ntubyibagirwe। अपनी सेहत का ख्याल। Ariko we uzi ko uzi kureba afande urabizi kigabo wika kiri gukora ibintu cyiza cyakigize neza. Emily reba Emily arahamagaye Emily. Sir nyakubahwa Yogendra. Bwana Shamsori uzi gukora umuti pe। Bas abhi abhi bimeze bite se? Department में nagira ngo uze kuza muri department wanjye से नेताओं का dukomeze tuganire ibijyanye na business। छूटा। Ariko rwose ndifuza kuza tukaganira unzaniye ya maturo yo kugira ngo ujye mu muhanda। आते वक्त एक we yegeranye uzi ubundi tuguhe umwanya reka nitwa abaminisitiri bungirije buriya साल तुम्हारा nubwo tutaratora CM ariko nyine twese turahari ntibaratora ubahagarariye. Heri kwata gukurata जाओ इन्हें do गिरवी रख दो। Si amafaranga ashaka genda ubigurishe। Oya nawe genda ubigurishe। गहने उतार दिए। Umva mudamu mwiza, मैं कुछ न कुछ कर लूंगा। Wigerageze kwikuraho ibyishimo byawe kugira ngo unezeze। महारानी की तरह रखूंगा। Ndabizi ibyo nshaka ndabigeraho gusa umudamu yarahisemo kumuha ibikoma। भाई vande नहीं जल्दी। Okay तुम मुझे कितना चाहते हो Jogendra? Jogendra सारा पैसा लोगों nyakubahwa agafaranga hari ako nari mbonye। 1 crore तो नहीं हो। Nagira ngo nze nkabashyikirize। गहने बेचकर हो सकते हैं। Ariko rwose mukomeze mushyigikire। तुम्हारी पत्नी है ना? Oh, nzanira muri department yanjye। गांव की मिस इंडिया है। Unzanire rwose agafaranga nta kibazo। Crore के बदले में अपनी राधा को भेज दो। Ubundi nk'uko nakubwiye rwose urasanga nkurindiriye। पिता कुछ भी फ्री में नहीं। Ntugire ikibazo rwose kugira ngo wongere umere neza ibintu bigomba gucamo ubundi ukayobora। कोई टेंशन ही नहीं। Kandi akushora none ejo uzakagaruza। कोई नहीं सर मैं पैसे ही ले आऊंगा। Ariko rwose mvaga agafaranga mugabo nakibura ariko ndaje tu। अरे रोक ना, अरे रोक रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ बस एक मिनट। Gakesha gakeya gakesha tangwisha sha aho ngaho aho ngaho अरे रोक ना aho aho बाबा पैसे लेकर ngaho ndebera gafaranga kaje करते करते muzane sha muzane पूरा मचा muzane uceceka ariko namuzaniye ukurikira urebe yaje avuga ngo agafaranga nakibura कोशिश कर do singahe washakaga 30 lakh ही कर ni 10,000 rwose nabizanye मेरे गहने ariko wumve ngo nabizana जब उसी के लिए nicyo yaje ntabyo uri burye ntabyo uri buhekeye rwose पैसे नहीं तो पत्नी को agafaranga karahari mugenzi arimo arumirwa ibi by'umugabo arimo avuga ashyiraho intore कायर हूँ आखिर मर्द हूँ मैं भी ariko ukibaza rwose muba mubaza ibintu mudatekereza ko n'ejo rwose hari igihe mwaba mwapfuye yarye se yarye we urayateranya kubaha we urimo urayateranya kubaha vesha wimusuzugura kumbe yamwishe kare igihe bari bagiye kuzana amafaranga mugabo yapfuye kare ntakirangije iki ntakishe baba yewe uzi ko burya yapfuye umwana niwe wamwishe se ntagihaye nyine ikintu kirambaza amafaranga yawe ufite mukajya kuguza ngo dukure tukishyure ejo iki cyamagama मुझ पर हुई ariko ubu तो मैंने avuye mu nzira ibi byose nibyo bituma abantu bahura n'ibibazo इस इलेक्शन में एक भी वोट नहीं kwiyamamaza ni ubuntu सारे वोट aba babwishyuza nkande kwiyamamaza क्या हुआ iki मुझे मारना hasoni yakaba yabiretse akareka gukomeza kunesha umutwe umwana wanjye yavuyemo sinzongera no kubyara ibi birimo birabaza amafaranga gusa bizana yagitobaguye shawe ko cyakicaye ariko cyagakwamye nacyo kursi ariko umuti urimo uravangwa abaminisitiri ubu tuvugana babiri bagize gute kursi maze kufa होता है bapfuye rero MLA MP sarpanch नहीं MLA MPC bose baragiye. बाबा Baba अपनी कसम खा ubu ikiriho rero Radha की कसम nanjye bagiye kujya bamenya uwo ndiwe अगले 5 icyo mbona cy'ubu nanjye ngiye gutangira nambuke nk'intare ajugunya agatabi hejuru agiye gutangira nawe atambuke nk'intare kuko ubu nawe agiye kumenya icyo gukora shaka kuba umuyobozi baramuhemukiye bagenda bamwinjiza mu bugome atigeze apanga arimo aragenda aba kabutindi साल कहा क्या mbese nyakubahwa ugiye kwiyita icyo आपने ठीक सुना बाबा niyita iki suna baba uretse gato urabimenya MLA को मार दिया Niko wangu ubwo wahise utangira gushimuta ubuyobozi rero. मैं खुद MLA बना Ah, njyewe gake gake ibyanjye byari biri ku murongo ariko mwatuje tukumva inkuru आया murimo muratuvangira rata komeza komeza murimo muraza nguko byagenze turabimenya बैठे रहिए cyo nzi inkuru irashira iryohe kadutega amatwi komeza rata सोचा komeza mbabwire rero गया kwiyamamaza byaratangiye और मैदान में उतरा अपना MLA bitangira dufite benshi duhanganye kuri uyu mwanya wa minisitiri w'intebe ko tumuhanganiye hari abo twaje kudihira mu murima muzanura muzanura ugomba kunyamamaza ukuntu abadiha babwira yewe maji maji yewe maji क्या हुआ bigenze bite turakubiswe ubu kandi ngo turabibwe turabibwe rwose ngo nitutamwamamaza ejo turabapfu aradukutumyeho ngo urebe uko tumeze ejo ngo uraba umeze gutya kurusha ubwo rero mumwamamaze nitutamwamamaza ngo nta byishimo Jogendra induwe Jogendra nyakubahwa tuje kumwamamaza लेकिन 6 साल की उम्र में rwose uyu nguyu akwiriye kuba minisitiri w'intebe do bayimanitse hejuru agomba kwihagarara kabisa Chiranjeevi Jogendra Jogendra rero uri aha ngaha बार विश्राम की uyu rwose abantu mwese mwahuruye tugomba kumutora 100%. 20 foot लंबा शेषनाग हुंकार uyu rwose niwe ukwiriye kubahwa hano भयभीत हो गए kandi azatugeza kuri byinshi batubeshya imihanda batubeshya amasoko बड़े लोग tukashorerana sha आती है ejo yamara kugeraho akazana ipiki खड़े रहे तालियां nuko bariyamamaza hano shaho gusa hari umugabo umwe tujya tubona uhagera byose bigakemuka sha भाई nuko uwo bakubura imihanda ari buze uwo munsi sasa tukiri aho hari abamanutse ku mamoto bakora ikomvaye bamwe twadihiye mu murima baza mu kamodoka keza wibuka hari umuminisitiri wishwe hari abavuyemo bazana n'ifoto y'umupfu kurikira urebe bazana ifoto y'umupfu iyi niyo yari minisitiri w'intebe aragahoraho minisitiri wacu ni umupfu aragahoraho na mikorofone आप सबको मेरा नमस्कार mbanje kubasuhuza और आपके बड़े भाई चौधरी का खून करने banze kubasuhuza rwose mbabwira yuko wari umuvandimwe wacu yishwe पीटने वाला umuvandimwe wacu yishwe rwose kandi ari umuvandimwe mwiza खड़ा होने वाला है ariko rwose mwumve ngo और नहीं abamwishe मेरा ही देवर njyewe ndi hano rwose kugira ngo namamaze uyu mugabo uri aha ngaha तीनों को लोरी सुनाने के nimutamwumvisha sha murapfa bakoze umuti बड़े भाई चौधरी को न्याय मिले uyu mugabo rwose और मुनार को सजा देने mumutore rwose ni nk'uwari uriho के भाई को वो nanjye rwose nk'umugore w'umugabo ndamushyigikiye arakatorwa Chandra Bayi arakabaho Chandra Bayi uragatorwa ntiwumva se aho ni ho Jogendra aratangiye kubona amajwi gutyo kandi wibuke ibyo arimo akora inyuma shawe arababwiha ubundi bakaza bakamamaza nta mikino munore n'ejo muzambona basi sheri imigisha ndi hafi reka nawe nyine nuko madamu ari aho मैं तुम्हारी पूजा करूं नहीं करूं Imana none asigaye azibwira abahagararanye tu abamwirukana arimo aragenda bakura mu nzira turambona arabwira Imana turambona ibyo ngiye gukora ahari hari ibyapa atangiye gushyiraho ibye nakirirwa ahangana n'abigira ba kabutindi nuko abarasa sheni zahabu zitangira kugaruka agafaranga iyo kaje zahabu ziragaruka. Abakozi babo barashyingira amanywa nijoro. भाई को देने के लिए पैसे tugatwerera. शादी के लिए आ गए। 3-4 दिन में दे देंगे। Agafaranga पैसे नहीं मिलते। Agafaranga katabonetse k'inkwano ntabwo umukobwa wacu mumujyana. Umfasha niba nta nkwano bafite mumusubize. Gute tubashyingira ubu? Twe ntabwo dukopa. Umva we! Kavuna umweto. Ubonye ikimanutse? Ni agahanga k'umuntu. Yaje aha. Ntamwishe. क्या राय है? Wabikoreye iki? Wabikoreye ngiye ko bari bamujyanye. गलती ना करने वाले Gute wica umuntu? देखी मुझे लगा कि इसे मेरे Ndakwemeye ahubwo wowe. Uruwatari. Ngwino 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 ube mu barinzi. Yishe umuntu kubera ko yari yaze ko bashyingira. लूं या जीतूं लेकिन Batesha abandi bose bagenda babavuyanga. MLA को खरीदना Urasinya ntusinya? Ndasinya rwose ndeguye. 750 Umva bose abatifuza ko tubana bose bavane mu nzira. Basa ahantu hose baragiye baravuyanga ndasinya. Mugabo yatangiye kugenda yigaruriza ibintu byose. जोश में जब तू Kampani batangira kubaka. ले ये तुझ Mujyi batangira kubaka amataji utarabagamo amataji. संकल्प में Iterambere rarizana. मेरे Kugaburira abakene ntitwabyibagiwe. Batangira gukora amabanki. Shere wayibonye ndayifunguye. Ni banki y'amajambere yifungure. Bafungura botike icuruza inzoga. Umva kabisa hano bajye banywa basinde baserebure. Shere urambabaje. Nuko turakomeza rwose imodoka yari imwe zibaye eshatu nziza. Abarinzi barahabirirwa bakusanya amafaranga bakazana mu kibindi. Dore inoti ukuntu ziza ziraza nk'ibishingwe. Sasa buriya niba hari ikintu gitumuka vuba ni amafaranga. Umva sheni jyamo hano. Turambiwe kuba muri Nyakatsa, tugiye kuba mu ngoro. Aha turi nanyuze muri Tibazi nkugurira iby'agaciro. Koresha amazahabu ibintu byose yazanye. Iyi nzu ni gwacu. Data we dore inyubako. Agafaranga iyo kakubise biroroha isane turiraho n'izahabu buretse sheri numve biraryoshye cyangwa ariko se undira gute ibiryo bya mbere by'umugabo kanyagwa. Yo aranuka. Bigenze bite se arimo arabora. Iki se yabuze ibyarya. Mudamu ni Nigeria. Yaje kumuvura aramwomora. Nyaboneka burya nimubona mujye mwibuka ko natwe duhari mudufashe disi. Umugabo ku minsi igenda niko akomeza kwikurura abaturage mubashye. Undi nase ndabasuzanya kuba mva mada vangawe nakubonye umva murekaza ariko ufite ikihe kibazo. Umugore areba nk'ikihebe bana yonsa n'ibyihebe. Umukecuru ufite tatu kavura umuheto umukecuru gikora mu gikapu kumva umukecuru yazanaga imbunda. Mukecuru ufite tatu wowe urakina we mwabashenzi mwe muza kutwica sha n'ababari bari kumwe bariruka. Kumbe shari wamubonye namubonye. Hari ubuntu uzi ukabona yonsa ibyihebe. Yavutse imigisha. Basi number की पूरे umugabo yakomeje gukora amafaranga nawe ubwo atazi umubare. वैसा नहीं Uko akora amafaranga atangira kubura naho abikwa. रखना पड़ेगा। Yakoze amafaranga kuyabara birabananira. देश में भूचा Bageze aho amafaranga batangira gupanga kuyubakiraho inzu. We are money farmer. Umva ukuntu yahise yita. Yari yise ati we are money farmers. Turi farumasi y'amafaranga cyangwa se turi abatunzi b'agafaranga. Udukeneyeho agafaranga uturebere imitungo yarubatse hafi duniya yose yuzuza ifaranga. Gukina kiriketi bayikinira ku bandari za noti. Ibitumbuwa ni ubuntu. Undebera agafaranga aho kakubise. Bose kina cyane sha. Basi basi ntawe ukomaho. Ukoma ku gafaranga arakajyana. Denesi kumanuka umugabo wapi ntawe umukoraho. Sheri ndaje umbona. Umunyarwanda yaciye umugani ngo umurengwe wica nk'iki n'inzara. Niba hari ikintu kibabaza yangu ni ugutunga agafaranga ejo ukakabura. Dore sha umugore yarayapitse arahanuka. Yes ndakuriye. Yego rata ubu muri munsi burarya burusheti. Yo urukundo rwari ruhari. Enda jyana 100 twari 100 nawe. Wowe nayawe. Wowe nayawe. Nanjye nimunyibagirwe. Kumbe ngarebe neza. Arabaje kwica bosi. Yubara rasharitanga. Tanga ubuzima bwe. Abo ni bande. Tugende bana baraje. Tugende yemwe. Boss arurashwe yabyutse atibika. Ari boss yabyutse atibika. Ari madamu yatibitse yerekera ku modoka. Sasa baje kuduhiga rero. Ayayayayayaya, nanjye ndayifite. Umva sha, tevisi bajaje ukuntu yakasha nibajaja nibajaji bajaji. Umugabo uko yakabyutse, umugabo rwose yabyutse yiruka. Ebana, enda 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 boss, twiruke. Kandi ngo nta moto isiga indi. Hari uwabuze ambeshya nijoro ngo moto isiga imodoka. दीपक जला Ibintu bitabaho na gato. देखना नहीं पड़ता। Ikintu cyambaye pisitoli ebyiri, ikindi cyambaye enye, गलती ngo cyakurikira. Reka da, ntabwo cyakurikira. Pisitoli nizo tubara n'amabuwate. Kingi wakanitse arabyumva. Uko twagafashe umuhanda, moto ziri imbere, turi inyuma. Ihute sha, shyiramo vitesse bose. Reka dufite moto zimwe, shyiramo vitesse, fata umuhini hasi. Aha niko sha, muje kunyica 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 igiti. Afata imodoka, abarasha atari mu modoka ntiyanezerwa. Azunguruka barasa, azunguruka barasa, yazungurutse abarasa, nta mikino. Ngaha mwongere muvuge. Ewe we, करी खड़ा रहे। Umugabo aracyariho pu. जहाँ इज्जत मिल रही थी। Kubera icyo umugabo atapfuye koko? तुझ में शर्म नाम की चीज नहीं। Ndinjiji, ndinjiji। सालों से Ubu se koko अंदर को मार दे। Ejo ubu azaba amiga nanjye naramuhize, naramunaniwe. मारना तो Ndinjiji। तू उसके शरीर का Urinjiji sha। बहुत तक नहीं उखा। Urinjiji। तू सबको उसकी सुपारी Arimo arituka। और वो उन सबका शमशान Gute koko umuntu कर देता है। no kumurangiza bikunanire? की बची है खा तू। Kafunu meto ndagukubita, ndagukubita resha. Arimo arikubita। चालाक Do ari mu ndorerwamo, arimo ariburanya। लोमड़ी Nuko का मसीहा है, सोना है byamurenze। और तू एक नंबर का गधा। उसे बड़ा करने वाला तू ही अब क्यों रो रहा है? Yakabaye yapfuye। Yogendra पे कुछ गुंडों ने जानलेवा Yewe, wumve ngo abantu rwose uyu munsi bari bagiye kwica umugabo, baje kwicwa ari bo. सलामत बच Ubu muri akanya tuvugana rwose imirambo irimo iravanwa muri morgue. उस हमले में Mwumve ngo rwose ahubwo ubu bagize amahirwe kuba bariho. Sheri, zana twirebere, reka tu reka va muri biriya bintu, shyiraho Tom and Jerry. Ariko se reka turebe amakuru, reka twirebere Tom and Jerry we, tugende. Buri bwo batangiye kipiripipiri birarangira bakwatanye. Ubundi ibikozi byiza bizi ibintu, iyo bibonye boss atangiye gukirigita umugore birasohoka. Hari iby'iki gihe kirakanura ukagira ngo ntikizi ko ari kwa shebuja. Sinakubwiye, abakozi bazima baba babizi, bahita bisohokera. सरकारी नौकरी Gusa nyamara umugore एक लड़का दुखी aribuka byinshi. Yewe, ubu aka kanya rero tuvugana hari uwimanitse hejuru ngo iburozi, ngo ntabwo barimo babakorera neza mu burezi. Wapi, ngo ntabwo bakiduha bonus. Reka reka, ntabwo bakiduha. Wapi, ntabwo bakidufasha. Kubera iki? Njye ndiyahura, ntabwo byumvikana gute? दृष्टि क्या आपकी? Yewe, uriya si ukubera icyo yazamutse hariya? Ngo bayakuyeho aya kosiyo baryaga ku ishuri, ngo bayikuyeho, bayikuyeho rwose. Umva sha, wamanutse sha. Reka reka, amanuka ajya he? Nahame yarakapfa. Natwe wenda ejo twarya sha. Iyahure rata sha, iyahure, wenda natwe ejo twagerwaho sha. Wenda uraba igitambo cyacu sha. Sota sota sha, sota sota, ndimo ndazuminga, ndohereza kuri WhatsApp. Kumbe bakiri aho, Fortuner niko zitwa izo modoka. Njye rwose ndiyahura. Umva we, buretse gatoya, ni nka polisi turari over. Urumva, manuka uvuge ikibazo cyawe. मेरी बात मानो, नीचे आ जाओ। भैया मैं Hari uwaje. Umuvandimwe, bimeze bite? Buretse। आखिर बात क्या है? Aha, uriya yagize icyo kibazo here, ngo mwakuyeho bonus nk'abaminisitiri. दूसरा लड़का मिनिस्टर का Nyine urumva hari minisitiri w'uburezi rwose ngo yakuyeho bonus bajyaga bafata, ni ikibazo. Ndakoresha technique. Minister बनूंगा। क्या Minisitiri w'uburezi. अभी। Oh, w'uburezi, okay. Umva mama w'umuntu. सुनिए। Nyumva. वो बेकार Ndi minisitiri hano। दिया था। Ndashaka unkubita urushyi। अपने भाई Umwana wawe nabona utangiye kundiha ndi nka minisitiri, हो या MP हो। Arahita amanuka rwose aze twumvikane. Kubita minisitiri arya urushyi. Aramuteye mama. हाँ, Aha, ibyo bintu bikwiye ko ari bumanuke, ndabizi. कैसे उतार दिया? Buriya se aje gukora iki? किसी को Yaraje yumva ko nyina ngiye guhita amufunga, aje azi ko aje gukiza, yitanze basi. Umwana yamanutse atyo। क्यों मुझ बुढ़िया को छोड़कर जाने? Ngwino sha। भाई, मुझे माफ कर दो। Rwose urakoze kumanuka। की नौकरी मिले। Ubu aka kanya ugomba guhagarara abandi banyeshuri. Urumva, nkuri inyuma, tangira wiyamamaze। मार कर हासिल करेंगे, हम्म? Iyamamaze, uhagararire abandi sha। Tent लगवा। Umva, mutangire sha। तुम दोनों N'uyu mugize duwaye uhereye nonaha sha। लेकिन tent. Ngo doyen. मुझे Tuza sha, burya iyo wize warize sha. None se ko mugize doyen? Baba Arabikemura ati, umva ngiye kuvugana na minisitiri w'uburezi. काम करे कोई। Ariko minisitiri w'uburezi nawe afite umutwe urimo kodi. Yagenda gake. अगर सांप को bill चाहिए Burya kugira ube nyakubahwa bisaba kwiyoroshya no kumva buyobora. तक ये कहावत तिरु Ubwo nimwumva ko nakuri inkozo umuti umuhungu umugize doyen. लगा लिया था Ntago ari uko byagenze. वाले कुछ गवा Uko nagahagurutse mvugana amaduwaye n'ibiki, फिर बस niko n'abandi nabo basaga nkaho bari bamagurukiye ukuntu. Ehe, inkuru ndumva none iri buryohe sha, ntuhagarike, komeza umbwire mpaka nsobanukiwe. वो रक्तदान Ariko mukanya ndakunika, komeza tu. राजनीति में आने के बाद Ntago byahereye aho ngaho, Raji yarakomeza abaraji. ये देखा जाता है Nk'uko navuze n'umwana abe doyen, आज जो मैं चाहता था ababi nabo ntibari bicaye, nabo bakomeje bamagurukira. पता नहीं Mbega umuhungu ufite inkuru nkuru. सीधा मेरी सीट के नीचे बॉम्ब रख दिया। Ariko tu आज सुबह से ही ibintu byose bigomba gusobanuka. नोच खा रहे हैं। Ntabwo kuba umwana mugize doyen twe ducecetse, तरफ tugomba gukomeza. Media के साथ मिलकर मेरी Itangazamakuru iki ntabonye waryifashishije. Pollution है Oya, ibintu byose ntabitunganyije nyakubahwa. जो स्टूडेंट की प्रॉब्लम है वो Ariko rwose ikibazo cy'abanyeshuri burya cyagakemutse, tangira kukivuganaho. Nubwo umwana bamugize iduwaye agomba kugira icyo akora nk'iduwaye. इसमें तुम्हारा क्या फायदा है? Okay, aho ngaho menya ariyo fayida tu. मतलब सही वक्त पर आकर मदद करना। Nyine biraho biraho biraho. देखो बेटा, Umva mwana wawe, मिले रहो यही बहुत है। icyo ndi kubona ground में जानता हूँ wowe nawe ubwawe experience से मेरे बाल सफेद ही नहीं अब झड़ने भी लगे हैं। hari uburyo rwose ibintu bisa nkaho birimo मैंने bikomeza. करने की ठान ली है sir. Umva, मक्खन से चुपड़ी रोटी खाने के सपने मत देखो। wagira ngo ubwire rwose yuko ikintu muri wifuza rwose hari igihe kitagerwaho nk'uko ucyifuza. Vijayawada highway पर 2 toll gate दिलवा दो। Rwose reka nkubwire Vijay, एक kora rwose witonze, wikumva yuko rwose ibintu uko ubitekereza ariko ugiye kubitwaza. शहर आएंगे ना तब बताऊंगा। Wowe ibintu bimeze neza rwose ntimugire ikibazo, byo ndabikemura. Ave kundi bu minisitiri भलाई का तो जमाना akeneye ko mu buzima mu burezi rwose bagira uburyo bafashamo abanyeshuri. अरे जो आग लगाता है ना उसे ही सिगरेट जलाने का Ariko isigara ryawe nawe ugerageze uryoroshye, कोई तीसरा खाना पका mbese iryo ni amahoro ryaguha. ये नहीं तो कोई और सही। Oya, ibyo ngibyo tuzi uburyo tugiye kubikomezaho. State का होम मिनिस्टर हूँ, Bimeze bite se uwo ni minisitiri ki? यह सोचकर तुझे प्रमोट किया, Urimo uragereza guporomotingwa, सेवा करने को कहा था। gute utakora umuti ngo ibintu byose birangire? जा रही Ndakohereza kwica umuntu we ukazana imikino चाहिए था ना? gute? Doctor ने कहा अब कुछ नहीं हो। Dogiteri rwose yanze kubikora, gute se wowe utabikoze? Doctor बनी Dogiteri ni gute atabikoraho nawe ukicara aho ngaho gusa? Bita ingumi z'ibifu, amukubita ingumi z'ibifu sha ziriho icyuma. Umugabo ni ikigome, cyamukubise ingumi z'ibifu ziriho icyuma. Hano umugore mudakira ifomoza. Guruji good morning. Guruji turabasuje, igitondo cyiza. इस तरफ कैसे आना हुआ? Bimeze bitera शादी मिलने के बाद वास्तव में ko mutugendereye. Patel को प्रधानमंत्री बनना चाहिए था। Twari tuje kugira ngo tugire icyo tuvuganaho mu bijyanye na department muhagarariye. वो दोनों ही नहीं है। Bimeze bite se mugabo? क्यों आ गई? Ni iki kiri kubura? Cast की वजह से किसी को सीएम बनाना। Turi ku kibazo rwose cy'uzaba CM w'abandi ba minisitiri. None uvuga usutaraye. बात करो nyine nagira ngo tubihe umurongo. अभी सुबह ही आंख लगी थी। Dufite ikibazo rwose cy'abana bari kujya mbere hano hanze मैं होगा ngo bakuriweho rwose kongera kugaburirwa. पर आप Ariko numvaga कर एक राजा की ntareba rwose uburyo bubizamuramo ukakomeza rwose kwiyongerera amanota. थाने हैदराबाद चले आए। Niyongera amanota yo kuba sir MCIS cyangwa CM. बातें Umva sha, अच्छी लगती हैं। hari ibintu rwose buriya umuntu atabatekereza ariko byangombwa. के लिए सीएम आने ही वाले हैं। नींबू पानी देकर स्टूडेंट्स का अनशन तोड़ेंगे। Oya njye ndi kumva rwose muri kano kanya abanyeshuri uburyo bazamuriye बिना mu लोग bijyanye n'uburezi जाएंगे। ibintu byose rwose babitwara neza. मौजूदा सीएम को जेल में Ni nayo mpamvu rwose numva CM बनकर आप शपथ ग्रहण nakwiriye rwose nanjye kugira ikibazo governor ahubwo ibintu सामने byose सारे MLA wakabibakemuriye. बजा रहे हैं लेकिन आप दूर खड़े बस मुझे देख Buriya rwose umufashije abana ibintu byagenda neza. उस नींबू पानी में जहर कौन मिलाएगा? Hanyuma ukumva ibyo ari byo binyongerera amanota. CM के बाजू वाले Burya kuba CM erega ni uko warerekanye ibikorwa by'intangarugero. ने PS Ntabwo kuba CM ari ukwiyamamaza gutya gusa ngo tugutorere ubuntu. मैं बता दूंगा। Ariko burya nawe iyo ugaragaje rwose umurava ibintu byose burya birakemuka. नए सीएम साहब मुझे minister Umva gute se umva. जी मैं आपका एकलव्य Uyu rwose niba akeneye kuba CM नहीं नहीं yumve rwose uko agomba gupanga. अगर आप पर कोई मक्खी भी Rwose niba mukeneye kubona ayo manota खा जाओ। Mubitekerezeho rwose uburyo mwabipangamo. देंगे वो आपकी मर्जी। Nta kundi numva njye nababwira, ahubwo murakabaho rwose, mutere imbere. Ku munyeshuri bamwamamaje, umunyeshuri bamwamamaje agomba guhagarara abandi. Bakira hari zamanutse, bakeneye ko abaduwaye. सिफारिश बंद होनी चाहिए। Students unity, सिफारिश बंद होनी चाहिए। Murabo yego, ba minisitiri bakuru, ba minisitiri bakuru, hari abaminisitiri bakuru hano gusa nta CM dufite mu gihugu. Umwanya wa CM uri muri yamamarizwa. Ndabashuje rwose, fondasiyo mukomeze muyubake neza. Rwose nshyigikiye uwiyamamaje hano ngo tumutore. Abanyeshuri rwose mutuze, ntawe wakoze icyaha kugira ngo mubure ibyo kurya. Ariko ubu aka kanya rwose uyu munyeshuri ugiye kubahagarara azajya abivuga neza bikemuke. Turi kwiyamamariza umwanya wa CM, uyatangiye kuwushima turi kuri televiziyo tu. Wabonye ibyo umusore yakubwiraga? Uraryamye urimo uraryutajuta, abandi barimo bararya amanota. Nibiriya barimo bapanga. Biriya ni ibintu byoroshye, natwe burya twabipanga. Amafaranga rwose nta kundi. Umusore baramuzanira hano, mureke tumuhe amata, twerekane ko abanyeshuri bagomba kunywa amata. Kumbe iki kirasuka gititira. Tugomba gusangira hamwe rwose. Kigomba gupfa, uyu yapanze kigomba gupfa. We buretse gato umusore, ibyo bintu nabinywe birimo uburozi. Ngwiki abivumbuye ate ko twari tugiye kumurangiza ibintu byose bigapfa? Bari banyiciye umwana, bahaye idogi ngo isome irapfa. Ugiye he ko ari wowe ubizanye? Ugiye he? Ni wowe ubizanye? Ugiye he? Mbona umweto ni wowe wabizanye, bayivuga wabikuye. Basi tuzi aho byavuye, tuzi aho byavuye. Bari bamwishe wana. Minisitiri uriya karimo turwanya buriya arashaka iki? वैसे बीच में मुझे एक डाउट आ गया था ससुर जी। Abantu buriya rega bagenda bikururira ibibazo. तो ये होम मिनिस्टर ही CM. Icyo dushimira Imana nuko undi we atafuye nyine nk'uko babyifuzaga. इसीलिए एक पुरानी बात याद आ गई मुझे। Nta kundi. भैंस पर बैठकर नदी पार करने चले थे। Ariko nyine urumva ni ikibazo. Tirupati Shirdi जाने के लिए शिरडी की बस। Oya biriya rwose ni ibintu byoroshye cyane, byo bigomba gukemuka. First time Felicitation musore rwose. Direct ministry. Bwa mbere buryo umbwira rwose ntabwo nari nabyumvishe neza, ariko byarushijeho rwose gukomeza kunyinjira. Mike set meeting se mujye. Oya nta kibazo rwose, kuba CM wacu nta kibazo. Muzabikore rwose. Baki MLA. Oya rwose komeza ahubwo mu bwenge. Komeza mu bwenge rwose bw'uburyo nakomeza kuzamura amanota yanjye. कई लोगों को सुला कर यहाँ तक पहुँचा हूँ। Ibintu पड़े हैं byose burya gake gake tuzashyira tubigeraho. Komeza utere imbere. Wibuka umusore atangira gusunika bikarangira ariwe wisunitse. Atangiye kubohereza babe ba CM. Gasohoka umusore atangira kwambikwa. Niwe wanomye umunyeshuri. Ayibonye? Umusore amanukaho kugira ngo ubone amanota akaba ari we uyabona. Dutangira party. Happy New Year ya ya. Ni meni hairaja dukomeje turara agakoresho ka OR Studio. Sikia biti. Twende. Jogindra Jogindra. Yatangiye kuririmbwa ni Jogindra. Jogindra Jogindra. Jogindra Jogindra jai bolo Jogindra. Raja tu mantri tu hi sabka Jogindra. Radha ओ राधा ओ मेरी राधा, मेरी हर खुशी में तू शामिल है राधा। राधा ओ राधा कर ले ये वादा, एक पल भी दूर मुझसे। Nubwo tunezerewe burya ngo nawe uneza rubanda, फूलों की माला rubanda umuzanira amazi ejo agakenera imvura, imvura yagwa atariko izuba ko ritakiva naryo ryamurika tiriranyishe. Ni ba namunoze. Na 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 na. Radha Radha Umusore yakoze ibishoboka byose, batangiye kumusingiza. Wibuke ibi byose birimo biraba hari muri gereza, arimo arababwira inkuru ye ya nyuma yakatiwe urwo gupfa, arimo aravuga amagambo ye ya nyuma mbere yuko bamwica, babanze bumva ubuzima yaciyemo. मुझे बहुत पसंद है Rwose agafaranga muragafite, ibintu byose ni munange. Yuko umugabo yakoreye agafaranga gahagije agera n'aho akubakiraho inzu, ubu ni uku karya tu. Gusa hano dufite ikibazo cya CM minister, nawe dufite. Mu Buruhinde CM aba ameze nka perezida w'igihugu, abariho ni abaminisitiri basanzwe, nta CM mukuru bafite ngo abahagararire. Birahirira hirira turore Men Hairaja niyo gihinde dukomeje turora agakoresho ka Nikiza David. Ngo ni Burundi aho ngaho musanga yewe hahandi nyine. Reka nze makurangire wumve. Uramusanga mu kinama ikaritsiye ni Bururi, ibarabara ni irya gatandatu kuri nomero ya mbere ku muhanda kwa Nikiza David. Nomero ni 75 3107 79 cyangwa se ugambara 61050 0894. DJ Rama tugira tutika kugereho n'abahatari muri yo studio rwose urahasanga benshi. माँ को मेरा नमस्ते कहना। ये क्या sir? Yana rwose abangaba bose barifuza ko kwiyunga hajya kubahwa. ये appointment letter दिया है। Ai mwe mugene mureba iby'ingenzi mwari byo mukora. Ndayirya inkoko ngo naroze umuntu none mwashize mabuso. फिर चिकन si wavanze umuti ukawuvanga nabi se. 5 star hotel बन गए। Ariko tu हैं हाँ turaha कोई ladies आई। Umva wa mudamu yaje. भी है यहाँ। Wa mudamu yaje. Kumpe hari karashika yamanutse shawo. Chika ubona ubuhinde wambaye gutyo imvura iragwa. Abo batumyeho umudamu aho umugabo ari muri gereza aravugiriza nawe. Ngayo nguko. Hi bite Devika रानी है focus TV से। Njye nitwa आपकी और जोगेंद्र के बीच इससे पहले कोई mudamu Karani nkorera Focus TV। वो मेरा साला है ये uje kumfata nkuru की शक्ल भी nangire nkubwire neza icyo mukeneye। Blindly faith कैसे कर लिया? Dukeneye kumenya neza rwose imipango yawe uko imeze n'ibintu byose impamvu biri kugenda gutya. Urabona ndi muri gereza ariko ni nkaho nanafunzwe kuko ndarya inkoko nkanywa amazi meza nta kibazo. क्या है ना madam Jogendra आए। Umva madamu rwose Jogendra uwo nguwo murimo mujinyo भगवान समझ nta kigenda cye CM बनाऊंगा araje ये सुधा ngo ni twebwe ngo twaroze yererere लगाम कसे bose baba munazemo आकर गिर पड़े। Ibi nagaruko rwose byakagenze madam मैंने बहुत से bose wanjye ararengana। Jogendra जैसे शातिर इंसान को पहली बार देखा है। We wimvugira ceceka subizaho kamera rata tangira kubaha amakuru byose. Aravuga ukuntu umugabo arimo yishakira imbaraga mu bintu bye. Which brand do you use? Ibyo arimo arakora rwose asa nkaho arimo aratugira impumyi. Sure. Iryo taba ariko unywa ni intore cyane wamaho. Jogendra ko Jogendra rwose akomeje kwitesha imbere. जहर मिलाने वाला ni uri muri yamamaje basi kobwa karaha amakuru karafashe tuza ya media umva mugabo tuje kuguha igitigiri urekure umugabo। क्या बोला था? Minisitiri rwose ufunzwe dukeneye ko umufunguza। साहब जो नींबू पानी देंगे उसमें enda center umufunguze fata rwose. Murakoze cyane ndamufunguza rwose nyakubahwa. Uramufunguza gapfe gapfe. Mudamu areba umugabo yari arimo arya ruswa yahise amwica. Nta kundi ibintu birya ruswa बात करते वक्त ibintu nk'ibi nibyo byatuma umutu udakorasha. Ikintu barajya amafaranga kirafungura umuntu nshaka akafungwa. Ahubwo munyereke n'ibindi byose tu tubikure mu nzira hakiri kare. Sikewe twigendere sha murekane n'umuswa. Sibwo babaye abapfakaza umugore n'umwana. ये होमगार्ड साहू का घर कहाँ है? Babaga ahangaha ngo bimeze bitera ni aho imbere. Umunyamakuru yaraje kuza ku rugo rwa rundi twaraye twicayeho umuntu katiripirare irimo irabimura. Ibi ni iki? Bari kuhasiza yaraje gutara amakuru. Tubaheruka nijoro mumbaza ibyabaye rwose, imvura yaguye bukenze bayisenya. Yatangiye kuza gukurikirana amakuru amenye neza se umuntu atangiye kwigaho ni muntu ki. Wibuke hari uwamumuteje muri gereza, tangira gukora inkuru ku bapfakazi bose bajya bahuraho n'ibibazo kubera Jagindra. Jagindra man yaraje kuri birarirasa ikiganza arakimena, ni ikihebe, ni hatari, ni gunde. और मेरे पति से साइन करवाकर ni mwabyumva हर बार umugabo wanjye ajya mu nama bamutoye amasasa arenga 8. Nari narigeze ikihebe, narigeze karashika y'umugore, ariko umugabo wanjye byarangiye murengeje itaka ndashyingura. Umugore yarigeze akarakajyayo. TV Focus rero, Welcome to Focus TV. Murakaza kuri Focus TV. Black and white. Muri kano kanya rwose inkuru turimo tubageza rwose niyo umugabo uri muri igera karakaje he. सच में उन्होंने ही Ubwo tumaze kubona rwose ko umugabo rwose arimo arigira umuntu urenze. बाद में Iyi ni inkuru tugikomeje gukurikirana nubwo tuyitangaje rwose turayinyungutaho igice. Ngwino wumve bo. Barimo barakuvuga ngo bari kugukurikiranaho igice. समय में बड़े पदों पर बैठकर सत्ता चलाने Icyo tubabwira rwose umugabo uri aha turacyakomeje kumugenda ko हमारे Focus ntabwo Focus TV iragera mu nkuru yimbitse, ariko Focus TV mukomeze muyihanze amaso, turacyari gukora iperereza neza. Uyigeze polisi hari iyo yatuye ही करके हाल ही में लौटी है। उसके पापा ने बैठ uyu mudamu ashobora kwica gahunda के पीछे पड़ी है। Dutangire turebe ikintu dukora. इतना बड़ा रॉकेट जलाकर Rwose urabona niba ari roketi izamutse ukwiriye kureba uburyo uyihagarikamo. की हिस्ट्री टेलीकास्ट होकर रहेगी। Wayibonye inyamakuru ahantu irara. हमारे सारे इंटरव्यू फुटेज का ड्यूरेशन 5 घंटे का है। जैसा आप Irara kuri telefone Jagandara arinjira. Agency झगड़ा कर रही Aha. है, में आपकी एंट्री ने धमाका कर दिया है। I'll call you later. Ndaguhamagara nyuma. Yizanye. मैंने जो सुना Ubwo rero uje wigeze kabutindi. बहुत फास्ट रिएक्ट करते हो। Rwose uje usa nkaho wihuse cyane. मुझे खरीदना चाहते हो? Icyo mbona cyo nta kintu wankora. वक्त 3500 crore. Ahandi rwose ibihumbi n'ibihumbi hano birimo birankurikirana. मुझे धमकाना चाहते Rwose wumve ngo मैं डरने वालों में uramutse unkoze nabi rwose wamererwa nabi kuko inzu yanjye yesitayemo kamera ahantu hose. साथ कुछ Bivuga ngo ibibera aha byose hari aho bisevingwa पता होने के nyuma wanyica life पर जो team bose babireba kandi ejo ukabyishyuzwa. Urakoze kunda hakiri kare. Jagenda arimo arabyumva. तुम जा सकते Rwose nta kintu wankoraho. करो तो record हो जाएगा। Okay, reka tubirebe. Ashyiramo igifunguzo hanyuma uzanarege yuko nagufashe ku ngufu ndaje nkugigire ndugu yago nabyo uzagenda ubishyire kuri public niba utikunda. Sike mwigeze amashyano mugira ngo twe ntabwo turi abagabo, kanze nkugigire. Uko umugabo arimo agigira madamu Gasenge zezo n'amaboyi, uyu arimo ararera imbeba, uyu ari kurera imbeba. Boss avayo, boss uko yakavuyeyo aka kamanutse kihuta. Umva ntugacane imbabura ngo usige utayijimisha, urumva? Ubwo rero uragiye, ugiye hese? Zimya mbabura. Avuye mu nzu atabishoje, umurinzi hamye hanze nyine. Dore foti niyo hirya irimo iricugusa. Mwandike ko mutuye mugabo. Turatuye mugabo mu Kabagari. Yego urabona ko rero abavoka bose bakuburaniye hano uvuye gereza, sibyo? Ariko hava gereza usohoka uhanze amaso ku kibazo cyawe. Basi umugabo nawe arafunguwe, twari twafungishije abavoka baraburanye bemeza yuko agomba gusohoka. Uyu ngatahe mu gitondo. Warahe mugabo mwi ko nijoro zezo nyamabonye cyamuciye inyuma disi. Madamu kureba nyamara aha ni ikibazo. Sasa ukurikira umugabo ari hanze nta no kwinjira gusuhuje, yakeya yayibagiwe do cyataye umutwe. We Marika amazi ari muri dushe cyane boss ahoramo, ariko si isabune zihoramo boss. Umva ibinabaza urabaza amasabune hano dushe byose niba birimo. Yakomeje kureba do amasoni ni menshi, hari icyo yibagiwe. Ngwino. Hinze ngwino. तुम्हारी आंखों में देख नहीं पा रहा हूँ। Ndahari rwose ndabeje nakubabaje। पर देखे बिना रह भी नहीं सकता। Ariko rwose umve ngo nashakisha nguko tubaho। नीति के लिए rwose mbabarire। कोई और रास्ता नहीं। Ntabwo nifuzaga kukubabaza। गलती की है। Rwose mbabarira। जाओ ना करो। Sawa komeza. Komeza. Raja. Komeza komeza Raja. Komeza rwose jya kwiyuhagira. Yarayakariye madamu yarababaye. Gitangiye kunca nyuma. Gitangiye kunca nyuma. Kumbu yarareba numwe mu bakozi be. Uyu mudamu yahoranaga ibyishimo yatsindira miliyoni bose bayitahanaga. अब आप ऐसे दुर्योधन की तरह परेशान बैठे रहोगे। Boss kwicara muri piscine irimo ubusa urimo urikura udukira. Uri guhamura urimo urakora ibiki? Live में कुछ है ही नहीं। Bimeze bite? We. शेर अगर एक कदम icyo ndiho ndimo ndavanga umuti wanje ku gihe canje ndi gukora ibyo nzi. अटकर वार करता। Uranyumva ntabwo nshaka kumvangira. Rindira amakuru hariya turebe. Good morning. Hope you have a Igitondo cyiza ni Focus TV. Focus TV. Muri kano kanya rwose kuri Focus TV wa mugabo twababwiraga rwose mwari mutegereje ko tubabwira inkuru ze. Muri kano kanya rwose Mantri Jogendra Jha ntabwo rwose turimo tumubonaho amabi. Wabyumvishe? राजनीति में बाकी navanze umuti urumva ko batangiye kudukuraho ibyari amabi. इसलिए ऐसे ऐसे काम करोगे भाई। Ariko ibyo uri gukora muvandimwe hari uri kurengera. दोबारा बोल जरा। Ibicyo uvuze? जाने दो भाई। Hari uri kurengera muvandi. बोल। Vuga se. कल icyo nkubwira। कल क्या? उसके साथ kiriya kikobwa igikobwa ki Radha ji को बहुत दुख। Urimo urabaza umugore wawe। सिर्फ राधा के abaza umugore wanjye ugira ibyo nkora simbizi sha। बुलाकर ये मत कहो कि उनकी urabizi ibyo ukora ariko umugore wawe nabizi। Hanyuma uje hano noneho kwigira syore sibyo? वाला हर इंसान ntabwo ari ukwigira umunyabwenge. Fata urushyi nta soni wowe. Weza kunyigisha uko nkora। ना बोल पाओ तो nyamara ndavuga ukuri. Urababaza ndakacendereya. Uko babaza umugore wawe nyamara mugabo. Sohoka. आपका गलत nasohoka ariko urimo uriyicira ubuzima. Ikise sohoka sohoka. मैं चला जाऊंगा। Ndasohotse ariko nyamara urimo urahemuka. Kitabara kijugunya. शेर का मतलब पलट के वार करने वाला कहा था ना। ने टीवी वाले को uriringira kabutindi ngo kuri televiziyo ngo irashyiraho amakuru mazima। Paste brush wabyumvishe byose ni agafaranga wishyuye make buriya bamwishyuye menshi. Set कर लिया। Nkibaza impamvu avuga ngo uyu munsi turabona inkuru z'umugabo yarangiza ngo inkuru z'umugabo ngo zahindutse kuko umugabo yagiye aramurya. Ntiyanamupfubirije rwose yabikoze neza. Sir की technology umunyamakuru byabyutse inkuru yahindutse yuko yahereye kuri kamera aramushyushya arangije agenda imbabura atayijimije umugabo ngo agere hanze aho kamera zitareba. Oh, bo, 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 bo. Irizana. Ni Are you happy? Muranezerewe? Muranezerewe? Ikibazo. उसके weak points पता करने हो। Tubanze dutekereze icyo gukora. पत्नी से बहुत प्यार है sir. Nyine wasanga byagiye mu rukundo nyakubahwa. Kabisa. Ongera usubiremo. और साथ में रहने वालों को बहुत मानता भी है। Ndavuze ni wasanga byagiye mu rukundo. Komeza uvuge. सीधा murder. Nyine wasanga yamurebye akamuhishyira mu rukundo. Komeza uvuge. उसे प्यार आए. Bigakomeza mu rukundo, mu rukundo ibyari inkuru bigahinduka ibibaye. Aha, subiza inyuma gato. Mu rukundo bigakomeza bihinduka bihinduka. Okay. Aho. Cyariye. Cyariye. Hari uwaje aho. क्यों बुलाया? Ni njye uri kuvuga sha bimeze biti imbere baragushaka. ठीक तो हो ना। Ngwino sha turi aha ngaha. We umva kuzana imbunda se. Ibi birakapfa. Barimo baravuga bizima. We numve. Nanjye imbavu baziremereje. Bamuhaye ibitugu kwa. Imbavu baziremereje. दुश्मनी नहीं। Umva sha ntabwo turi abanzi. Rwose icyo dushaka turagira ngo rwose twunge bumwe. Wabyumvise ibyo bose avuze. Twunge bumwe ube mukire natwe udukemurire ikibazo urumva. Nyine ushaka kubaho si agafaranga katuzana se. Wibuke ko na mushiki wawe afite ubukwe. Genda ubatwerere hano harimo miliyoni 2. Genda ubatwerere sha. Ubundi ufunga amasare urumva. Taha ubukwe. Ariko ukora umuti nuko bimeze muvandi. Genda ukora ubukwe agafaranga rwose ibintu byose twazi nomo urumva. Ariko nurangiza हाल में Raja nawe rwose umukoremo ही तुम ni ibintu byoroshye, genda umwice, sibyo? Genda umwice. Bahereye kuri wa murinzi we twahoze dutongana, bamukubise amafaranga 2,000,000 akora mu ntoki ayiwe. यानी पैसे दिए लड़के वालों से बात करके बहन की शादी की तैयारी शुरू कर। Ayo ni amafaranga yohereje rwose ngo muyashyire mu bukwe, अरे तो और पैसे भेज। Ubundi ubwo rwose muzabonana mu nyuma का खाना rwose। Google और YouTube में Ubukwe rwose umuvandimwe yifuje ko bupangwa neza। YouTube में देखें ये कोई short. Ah, mva we utaza n'imikino, ubukwe bw'umuvandimwe bugomba kugenda neza. Kumva umusore marakubitwa. Raja reba hano, ibi ni ibiki? ये मुनार है ना? Urajya kurya usangira na morali sha, hano si 2,000,000 baguhaye gute gute? Yo bagatanze aributse ubwo yari ariyo bamuhaye amafaranga ku ruhande, kumbe hari ikintu atari yitayeho ku ruhande. Umugore yari afite vivo shyashya irimo ifata amafoto, aramwica. Raja yahise yicira inkoramutima ye, yarayirashe yarimo igira iti oya Raja rwose ibyo sinabikora. Umva काम में भूल गया हूँगा। Ntabwo nkunda ibintu nkamwe rwose. Duhatangira kubwira umupfu ये शादी है पैसा nta soni, ngo urashaka amafaranga yo gukora ubukwe, wigeze usaba amafaranga uyabura? Amafaranga ari ahangaha ntuzi uko angana. Batindi Raja mva umugore we, uretse mvugane na madamu ndaje. Raja muri iyi minsi na madamu ntibimeze neza, yamuciye nyuma. Raja Shiva कहाँ है? Shiva ari he tujye mu bukwe? Shiva Shiva ari hanze, ari he tujye mu bukwe nyine. Uyu munsi mushiki we arashyingirwa kandi tumaze kumwica. भूल गए ना? Tuzi ariko आज शिवा की बहन की शादी है। Shiva uyu munsi ni ubukwe bw'iwabo, tugomba kujyanayo. Ko ufite ikizinga aya maraso kanguhanagure सकता था ना? Tugende mu bukwe, sibyo mugabo mwe? लगे मुझे पसंद। Tugende mu bukwe bw'abandi kandi ugende unezerewe. Yego namwenyura ni kunezerwa. Twaraje umuvandimwe warera niwe ugomba kunyikorera mu base. Musaza w'umuntu niwe ugomba kwikorera umukobwa mu ibase amushyira umukwe. Basi नमस्ते मालकिन। Turabashuhuje, turabashuhuje, turabashuhuje. Baje mu bukwe aba nibwo bakabe bamanukanye n'umusore, baje bonyine. Shiva को कहीं Shiva nawe uko mutazanye ari hase. Shiva twari tuzi ko ariko ubundi ari hehe? Mumuhamagare ni karibu mu bukwe. Nuza hari agiye gutangira ngakeneye umugeni, ariko burya umugabo naduteruje burya twamujyana. Basi kumva uko barimo bagipanga guterura mushiki w'umuntu, undi nawe twamuzanye hakuno. आपकी बहन आपकी भी तो बहन है ना? Oya mumufashe sibyo se, bafashe mubateruze sibyo. Basi ajya mu mbegeti turamuterura. Aho Shiva adahari turakora. Kumbe Shiva barimo baramushyingura, kanoki ya karasonnye, barimo barashyingura umuntu mu mapine. Genda genda genda, bamuzanye mu mbegeti. Genda nyaboneka, barundaho. Kumbe telefone y'umuvandimwe nifatwa. Mama w'umuntu yarahamagaye umwana we nari kumwitaba, kandi ku munsi w'ubukwe niwe wakaba arimo yitangira mushiki we ko barunda inkwi zo gucana umuriro wo kubashyingira, abandi bararunda amapine yo gushyingura, bararunda ko barunda umuriro baracomye, n'umurambo ntituzawubona. Basi n'ubu kuratse. Mama akomeje guhamagara agatelefone, haba ngo barebe agatelefone kakiri gusona, aka kantu nako nikamukurikire. Baroha mu muriro. Le numéro composé s'il vous plaît in the fire. Nomero muhamagaye iri mu muriro. Yewe umwana wanjye Shiva ko nari kumwumva na telefone ko nyahamagaye ikagera ikavaho. Ese Shiva afite ikihe kibazo? Reka nze umva mugabo mwiye. Shiva si umukozi wawe? Ngiyi telefone muhamagare. Kandi icyo gisize kimwishe muhamagare. Kanze muhamagare. Yarasohotse kanze muhamagare. Kwagafashe telefone ari muri kanze muhamagara, asohoka yerekera ku modoka. Ngagere ku modoka bamwohereje indi video. Dore video Shiva akimara gufata amafaranga. Shiva yavuze ati sinshobora kuva gambanira umuvandimwe. Ibi murimo mumba ngo nice umuvandimwe abikubye inshuro zirenze uko mubikeka. Mwitonde rero, ntabwo njye nakwica umuvandimwe hejuru y'aya mafaranga yanyu. Aya ngaya nyakeneye azayama. Data we baduteranyije, babateranyije kandi uyahubutsa amwica. Umugore abonye umugabo ajenga amarira mu maso, Telefone. शिष्य Uranezerewe se? अहंकार आने Yewe, buriya avanga umuti, कांटा avanga neza, ashyiramo akunyu gake, sukari nkeya. को ही काट दोगे तो कैसे Ariko nyine nawe urahubuka shawe, जो wahise umwica kweri वो बच्चा utabanje kumenya inyuma uko byagenze. अब जो शुरू Wibeshye. असल Ntawe ujya ukina nanjye ngo agende amahoro, urabyumva? Twa ntarambona niyicura umukozi nasoni. Raja nuko yagiye, Raja nuko yagiye, agenda yibuka umusore uburyo yamusobanuraga, amubwira turi muri taranya n'umugore wawe, ukuntu yatanze ubuzima bwe munsi wa mbere bakimuha akazi, none yamwiyiciye. Akibuka uburyo umusore yamubwiye ati sinakugambanira muvandimwe, undi agahita arasa. None birangiye abonye ukuri, avuga ati ntabwo nagambanira umuvandimwe, aya mafaranga n'ubundi yayamanya akeneye, none yamwishe. Mana yanjye, uzi kwita umuntu wakwitangiraga. Nkeka kari nako filime igenze, ako twaroraga kitwaga Meni Rajabayi, niwe twarebaga tugira tuti mwakoze kuza, kavaga muri Royal Studio. Nimucikwe izizakurikira ayo. एक खिलाड़ी के रूप में मैं Mukunda agatabi, mukunda agatabi. और चुस्त रहे। तंबाकू Itabi ririca, tombako ririca. नुकसान पहुंचा Filime ntabwo irarangira, iracyakomeje, ubwo ni uko bigenze nyine, ariko iracyakomeje. घातक है। अगर आप स्वस्थ Itabi ririca koko, kwica kwaryo ririca nyine. मैं रहता हूँ Ako ni agaciyemo. चाहिए। आइए तंबाकू के सामने Itabi rwose ririca, buriya murinywa mumenya ko ryica. Ako ni agaciyemo, filime iracyakomeje, ubwo ni uko nyine babigenje. Itabi, kunywa inzoga, byose byica ubuzima bwacu. जी के जीवन चल Igice cya kabiri rero turakomeje rero sasa. Bense. Ubwo rero umusore rero ko bakamuteranyije n'inshuti ye, yarayirashe ngo amare kuyirasa rero amanuka agiye kuyihorera, ariko iraryoshye inkuru. Muhaguruke twumve inkuru, igice cya kabiri cyaje. Mwana nukupe, nukupe, komeza umbwire, nukupe, ahubwo barebe ko batirizuzuye. Urumva sha, umuzana amazi yo kunywa, komeza tubwire sha. Ariko ndakuniga tu, umva we, genda gake, mva kandi ukuntu kimuhabura. Data komeza utubwire sha, मजाक लग रहा है। Inkuru igeze aho iryoshye. मसालेदार का Tubwire muvandi, nta kigutega, komeza inkuru yawe. Sinari ngeze aho napakiye se, ngiye kubareba nyine दुश्मन bakinyoherereza. Abo nibo banzi banjye ba nyabo batumye nicaye aka kanya. Yacanye imodoka ajya kubareba. Kurikira urebe uko yagacanye imodoka ajya kubareba byagenze gute. Nibyo dukomeje turora. Men High Raja niyo dukomeje turora, ni agakoresho ka OR Studio kwa Nikiza David. Mburiyaje na feri bifatirwa rimwe. Hari izamuzi, hari izamuze ziramukorotira iki niki, zimufungira hagati mu muhanda wa gari ya moshi, ngo ajye gusubira inyuma imodoka nivamo, ngo ajye imbere imodoka nivamo, bayikubye. Telefone iramuhamagara. Kabi ni ugutera umuntu ukamutera kwiteguye. Ariko sha, ngo uje kwica, uje kwica ukwica sha. Ubu ndagufite mu kanya gato, nawe uri ivu. Uyumva? Wibeshye. Wakinye n'ikipe idakinishwa, kandi tire iraje. Gari ya mwuka irimo iraza, urapfuye mugabo, ntabwo ushobora kuzaba CM wacu.